ntoge kubiriza umwe se mukurikiye meto sitivo wumwe ku migabane itandukanye nizere ko muri amahoro mahoro ku uyu munsi wa none na gatanu kumesita n'ukwezi kwa gatanu umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu mbararekire kubana natwe mu makuru jemugiye kubana netwos boni nyamusebenguhe kaze mu makuru yacu reka tubanze tubagezeho ingingo z'ingenzi z'amakuru yacu y'uyu mugoroba wa na gatanu uhagarariye eta sevile muri komine minembwe ruvuga ngo manda y'imyaka itanu yarangiye mu kwezi gushize hakaba yungewe iyindi manda y'imyaka itatu itangazo ryashyizwe hanze n'umutwe wa emu ventura washinja ingabo za leta ya kongo kwica abasivile cumi na barindwi mu gace ka kizimba ho muri teritora ya rucuru umunyamabanga wa leta ushinzwe ubufatanye mu karere minisitiri agatambusa Nyamwisa yavuze ko hagomba gushyirwa mu bikorwa amasezerano ya adisababa mu gihugu cy'u rwanda umushumba wa keresia catorike papa francis yifatanyije n'abanyarwanda mu kababaro batewe n'ibiza bivuye ku mvura nyinshi yaguye mu gihugu cya sudani umuyobozi mukuru ushinzwe ubutasi bwa amerika Avril henensi yatangaje ko amakuru abageraho n'isesengura bakoze bigaragaza ko intambara ihanganishije inzego z'umutekano muri sudani idateze guhagarara reka mbarare kire kubana natwe mu makuru y'uyu mugoroba aho tugiye kuyarambura mu kanya gato natwe rek amakuru yacu tuyahere muri repubuliki rn demokarasi ya, ya kongo mutarayakivuymajepfo aho ni mu misozi miremire y'umuenge amakuru ya yakarere k'imisozi miremire yafizinamenga uyu munsi munsimumuhaa mukuru 'murenge biriwe neza ari umunsi w'isoko kuri uyu mu karere ari nayo ya atanu abaturage bo muri uyu ymuhana biriwe mu isoko kuko bisanzwe abo twavuganye nabo batubwiye kuri ubu mu minembwe bafite amahoro bakeshimana natwirwandeho natwirwaneho mu minembwe bari mu gihe c'imvura ariko inyuzamo rimwe na rimwe bakabona akazuba yatubwiye ko ibikorwa by'iterambere bikomeje kuko bisanzwe gusa hari igihe ibeyi ry'ibintu rizamuka ariko bigaterwa n'uko imodoka zizana ibyashara zitarenga mu minembwe zigarukira kwa murima abacuruzi bo mu yandi n'iyo bakura bakabizana ku mitwe babyikoreye bagera mu minembwe bagashiraho ibiciro bishakiye akaba ari cyo gituma zicara bihinduka buri munsi kubera ko baba babyizaniye ku mitwe yabo bagashyira ibiciro bishakiye ubu abaturage bari mu gihe cyo guhinga ibishyimbo bakunze kwita ngo bari mu gihe cyo kwikorera imbaga abenshi baratwitse ariko ntibizasha kubera ya mvura nyinshi iri mu kugwa ndetse n'abarunze imbaga babuze uko bazitwika n'abakora imbaga n'ukungu uko bibamereye ariko bari mu gihe cy'ihinga mu kiganiro n'abanyamakuru uhagarariye eta sivire muri komine minembwe ruvuga ngo yakoranye n'itangazamakuru yagiye asubiza ibibazo byinshi yagiye abazwa ku kibazo kizamuka ry'ibiciro buri gihe uyu muyobozi w'abaturage yavuze ko iki kibazo bakigejeje ku nzego za leta zibishinzwe ariko ntibabishyiramo imbaraga kugira ngo ibiciro bimanuke yongera avuga ko kuri ubu yarangije manda ye yashize mu kwezi gushize y'imyaka itanu yari yaratorerewe kuyobora ishyirahamwe rya eta sivire ariko nanone yongerewe gutorwa uyu mwanya indi manda y'imyaka itatu andi makuru twahawe n'abari mu minembwe batubwiye ko hari umushinga uheruka guha abanyeshuri ba ijyafi amatara akoreshwa n'imirasire y'izuba sora azaza bafasha mu gihe bazaza bari gusubira mu byo bize cyangwa se bari gukora etide mu masaha y'ijoro iki gikorwa cyashimishije abanyeshuri biga kuri iki kigo nabo bakaba barashimiye uwo mushinga wabahaye aya matara kuko benshi ngo byabagoraga kubona amafaranga yo kugura ibitoro cyangwa amabuye y'itoroshi ya buri gihe uwo mushinga witwa herifu alemanyi ku bufatanye na egerve naho ibindi bice bigize bose biriwe amahoro ku Rurambo bibogobogo na Mikenke bose barashima imana natwirwaneho muri kivu y'amajaruguru itangazo ryashyizwe hanze n'umutwe wa emuventuruwa umutwe wa emuventuruwa washinjega ingabo za leta ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo kwica abasivire mu gace ka kizimba ho muri teritori ya rucuru usaba inzego zitandukanye iperereza kuri ubu bwicanye umuvugizi wa emu ventura wakanyuka mu butumwa yanyuje kuri twita ye yamagannye ubwicanye mbere yo gusaba igvm urwego rushinzwe gucukumbura ibibazo bya kongo ndetse n'urwego rwa east africa community rushinzwe ubugenzuzi gukora iperereza kuri ubu bwicanye yagize ati mventuro iri amagana y'ivu y'inyuma'' ubwicanyo bwakorewe ikizimba bukozwe n'ingabo za guverinoma ya kicaza turahamagarira urwego rushinzwe gucukumbura umuze w'ibibazo biri mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo egevm ndetse n'urwego rushinzwe ubugenzuzi rwa east africa community gukora iperereza bagatangaza ibyo sosiyete sivire y'inkotanyi yakivuyemo jaruguru yatangaje ko abasivire cumi na batandatu barimo abagabo abagore n'abana aribo biciwe mu gace ka kizimba muri gurupe ya bishusha muri rucuru mu gihe komisiyo y'amatora muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ivuga ko ibarura ryarangiye ariko mu gace ka sake iri barura ntibaribonye komisiyo y'igihugu muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ishinzwe amatora c yarangije ibikorwa byo kubarura abazatora ibi bikorwa byarangiye mu mwihariko ishize kuko babitangaje itangazamakuru abahagarariye komisiyo y'amatora muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo basoje ibikorwa byo kubarura bikaba byararangiye mu cyumweru gishize gusa bavuga ko hari aho bitabashe gukorwa neza kuko byakabaye abahagarariye komisiyo y'amatora mu mujyi muto wa sake uherereye mu birometero mirongo ibiri na birindwi mu burengerazuba bwa goma aho ni muri kivuyemo jaruguru abaturage babarirwa mu magana bo muri ako gace ntibagize amahirwe yo kwitabira ibarura nk'uko byatangajwe bamwe muri bo bakaba batanze ubuhamya aho basobanuye icatumye batitabira ibarura bamwe bakomeje bavuga ko ari impunzi muri ya Masisi ikicanga na sake bavuga ko ntabwo babashije kubarurwa na komisiyo ihagarariye ibarura muri utwo duce bahungiyemo ntibigeze babona udukarite tw'itora bafata nk'irangamuntu abaturage bavuze ko benshi bagiye babura amakarite kubera intambara bicaraga bahunga hari n'abataragera ku biro by'amatora kubera umutekano muke mu nzira hari n'ababuze amakarite bababwira ko atari abakungomani kubera amasura yabo naho ibivugwa muri politiki mu mujyi wa Kinshasa umunyepolitiki wigeze kuba minisitiri w'intebe wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo adolphe muzito aributsa ubutegetsi bw'iki gihugu kw'amahitamo meza ari ukwitegura intambara n'u rwanda Muzito washinzwe ishaka ryitwa novera erani mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru Mark palomani wa france vincent catele nk'uko asanzwe abivuga yongeye kwemeza ko u rwanda rufashe umutwe witwaje intwaro wa mvint rwa ikirere rwa kane akenshi imyiteguro ya leta muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ikwiye kugira kuko muzito yabisobanuye ni uguha igisirikare cy'igihugu ubushobozi mu buryo burambye ku buryo mu gihe kiri imbere nshyashya ashobora guhangana n'icy'u rwanda mu buryo bucoroheye uyu munyapolitike yemeje kandi ko ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi ari abapataro b'u rwanda bityo ko kugira ngo leta ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ishobore bisaba ko yakwiyegereza ibihugu bikagirana diporomasi mu by’ubukungu muzito ni umwe mu banyekongo bavuga ari kumvikana cyangwa iseri k'ijana badashigikiye ku mu w’igihugu b'igihugu cyabo n'u rwanda wakongera kuba mwiza kuri we nta biganiro z'ubwiyunge bikwiye kuba hagati y'ibihugu byombi mu gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo umunyamabanga wa leta ushinzwe ubufatanye mu karere minisitiri d'etaje mpuzamahanga yavuze ko hagomba gushyirwa mu bikorwa amasezerano ya adiza beba mu gihugu cya etiyopi ibi bikaba yabivuze mu gihe yari abajijwe gutuma leta ya kongo idashyira mu ngiro amasezerano ya adiza beba ibi bikaba yabivugiye mu nama yahuzaga abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu byashize umukono kuri aya masezerano agamije kuzana amahoro uburasirazuba bwa repubulika iharani na demokarasi ya kongo no mu karere k'ibiyaga bigari iyi nama ikaba iri kubera mu murwa mukuru w'igihugu cy'uburundi ibujumbura ikaba yaratangiye ku minsi ibiri ukwezi kwa gatanu umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu ikazarangira ku munsi weju n'ipasho ku minsi itandatu z'uku kwezi muri uyu mwaka mbusa nyamwisa yagize ati igihugu cacu ca kongo kiri mu nzira nziza yo kubahiriza amasezerano aganisha ku mahoro mu ijambo rya ministre mbusa nyamwisa yavuze ko hari byinshi bitubahirizwa nabyo biri mu masezerano ya adisabeba avuga ko kugeza ubu hari ibihugu bitubahiriza ubusugire bw'ibindi bihugu avuga ko hari aho bigera ugasanga ibihugu by'ibituranyi byarenze imbibi bigashaka kwivanga muri politiki y'indani mu gihugu cya uyu mugabo yakwepaga cyane ipfundo ry'ikibazo ahubwo agatinda kubisa n'ubushotoranyi yavuze ko ibihugu by'ibituranyi bigomba gushyira imbaraga mu gucura imitwe yitwaje intwaro yaturutse mu bihugu byabo ikorera mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo anashimangira ko imitwe myinshi itera umutekano muke mu gihugu cya kongo itegwa inkunga n'ibihugu by'ibituranyi Nyamwisa yavuze ko ari ngombwa ko umenya icyateho itambaro ya emuventuro wahavuga ko iwe kugeza n'ubu ataramenya ahicatumye u rwanda rwongera gushyigikira uyu mutwe yasabye ibihugu by'ibituranyi u rwanda Burundi na uganda kumva ikibazo bakagifatikanya kugikemura n'ubwo uyu mu minisitiri yakoresheje imvugo yoroshe ibintu siko ikintu nshyatsa babyumva n'abashinzwe gukurikirana iby'aya masezerano babona ko leta ya kongo itambaraga ibishyiramo mu kuyubahiriza mu gihugu cy'u rwanda umushumba wa Kiliziya ya papa francis yifatanyije n'abanyarwanda mu kababaro batewe n'ibiza bikomoka ku mvura nyinshi yibasiye ibice bitandukanye by'u rwanda mu butumwa yohereje umuhagarariye mu rwanda ari kyepesikopi aranado katalani ku munsi weju ku minsi ne ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi bibiri na ibiri na gatatu kuko vaticani bivuga papa francis yavuze ko ari gusengera bagizweho ingaruka n'ibi alikiye pesikopi yavuze ngo papa francis yashenguwe cyane n'amakuru y'urupfu ntiyangirika ryatewe n'umwuzure mu burengerazuba n'amajaguru y'u rwanda mu buryo bw'umwuka ari kumwe n'abababajwiye n'ibibiza yasengera abapfuye n'abakomeretse abavuye mu byabo n'abari mu butabazi papa francis yihanganishije abanyarwanda nyuma y'abari mu perezida wa komisiyo y'umuryango wa afrika yunze y'unzebumwe musafaki mahamadi guverinema ya turukiya ambasaderi y'ubushinwa mu rwanda n'umunyamabanga mukuru w'ishami ry'umuryango wabibumbye ryita ku buzima abamaze kumenyekana bishwe n'ibibiza mu rwanda mu ijoro ryo ku kabiri buca ari kuwa gatatu ku minsi itatu ku kwezi ku gatanu muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu bagera ku mubare w'ijana na mirongo itatu mu gihugu cya sudani umuyobozi mukuru ushinzwe ubutasi bwa amerika avurire hanesi yatangaje ko amakuru abageraho n'isesengura bakoze bigaragara ko intambara ihanganishije inzego z'umutekano muri sudani idateze kurangira vuba ukwezi kugiye kurangira muri sudani hatangiye imirwano y'ahereye mu murwa mukuru karitumu aho uruhande rwa gisirikare rushigikiye generale abdielfata uyoboye icyo gihugu za gateganyo na generale uyobora ingabo z'in keragutabara zizwi nka rssf rapid sapoti forces uri ruhande rwamaze gushyira hasi intwaro cyangwa kugana inzira y'ibiganiro mu gihe abaturage bakomeje guhunga dore ko imirwano ibera mu murwa mukuru rwagati ka ritumu avuri henesi ukuriye ubutasi bwa amerika yavuze ko imirwano izakomeza kuko nta ruhande na rumwe rukozwe ibiganiro ati uko tubibona imirwano izarushaho gukomera kuko buri ruhande ruracumva ko gutsinda hakoreshejwe imirwano bishoboka kandi nta bintu bidasanzwe bari kwerekwa byatuma bagana inzira y'ibiganiro urusaku rw'imbunda nini n'indege byiriwe bigaragara hejuru y'agace k'ingoro ya perezida yubatsemo ikaritumu ishami ry'umuryango w'ibibumbye urusaku rw'imbunda nini n'indege za gisirikare byiriwe bigaragara hejuru y'agace ingoro ya perezida yubatsemo ikaritumu ishami ry'umuryango wabibumze ryita ku mpunzi ryatangaje ko imvururu ziri muri sudani zatewe guteza ikibazo cy'impunzi zisaga ibihumbi magana inani mirongo itandatu ku buryo mikoro menshi kugeza kuri uyu wa kane abantu magana atanu mirongo itanu nibo bari bamaze kumenyekana ko bamaze kugwa muri iyi ntambara mu gihe abakomeretse hari ibihumbi bine magana cenda mirongo ibiri na batandatu naho abasaga ibihumbi jana bahungiye mu bihugu by'ibituranyi na sudani reka mbashimire mwebwe mwese mwabanye natwe mu makuru yu yuy'umugoroba ho na gatanu ku minsi itanu umwaka w'ibihumbi bibiri na ibiri ari kumwe n'itwa hosboni nyamusebenge mukomeze kugira amahoro ya nyagasani